kwa Sina Gerard na Sakaza Fruit Processing, hari uwo bita Bereti Alexandre n'uwo bita umuyobozi ushinzwe umusaruro mu ruganda rwa Sakaza Fruits Production Manager, na Uwishema Olivier umuyobozi ushinzwe umusaruro mu ruganda rwa Sina Gerard. Sina Gerard umwe mu baherwe u Rwanda rutunze kandi bafite akayabo kaza miliyari amagana ziri ku makonti yabo, imitungo bubatse hirya no hino haba mu Rwanda ndetse no hanze, ndetse n'ibindi bicuruzwa byabo bigiye bitandukanye birimo ibinyobwa n'ibiribwa. Ibinyobwa byo byamaze gufatirwa mbarigo, ubu tuvugana ibinyobwa byiwe nabyo byamaze gufungwa nk'uko nawe yafunzwe n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ndetse n'abandi bamukorera. Ahasigaye harimo harakora mu ruganda rwa Sina Gerard n'ahasanzwe hatunganya ibyo kuribwa ndetse niho harimo hakoraga ibinyobwa, rero hose hamaze gufungwa. Ubu Sina Gerard umwe mu baherwe dutunze mu Rwanda nawe ari mu mazi abira kimwe n'abakazungu ba Ingufu Gin ndetse n'abandi bayobozi bagiye batandukanye, barimo ba minisitiri ndetse nka minisitiri w'inganda ndetse n'ubuhinzi, minisitiri w'ubuzima ndetse nanone n'abandi bayobozi bari basanzwe bakora muri Rwanda FDA. Ubu tuvugana nabo ari mu mazi abira nyuma y'uko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangiye kubata muri yombi, abandi bakaba barimo rakorwaho iperereza kubera ibyaha byabo bari kubashinja kuba byaratumye barya ruswa, byaratumye bakora ibinyobwa rero cyangwa se bemerera guha ibyangombwa ibinyobwa bitujuje ubuziranenge, bivuga ko byahitanye ubuzima bw'abanyarwanda, abandi bukabangiza kugeza nubwo havuyemo rero abahura n'ibibazo by'ubuzima birimo no kuba bajya muri paralize, abandi barapfa, abandi bahinduka impumyi bya burundu, abandi baba ibipfamatwi, nyine umuntu akanywa inzoga agahita apfa amatwi ntazongere kumva ubuzima bwe bwose. Muri abo bantu rero bakora ibyo binyobwa na Sina Gerard rero, ndetse ubu nawe arimo rero, tuvugana nawe rero yamaze rero gutabwa muri yombi ndetse n'abakozi biwe nk'uko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB bisobanura akantu ku kandi. Kuva twatangira kuno kwezi kwa mbere kwa 8/2026 ibintu byagiye bihindura isura, ndetse Rwanda FDA rero yatangiye kugaragaza ko yagiye ifunga zimwe mu nganda. Kuva kuno kwezi kwa mbere kwatangira ku kwezi kwa 8 no kwezi kwabaye kubi ku banyenganda n'abakire batunze za miliyari z'amafaranga. Kubona rero ibyo baruhiye byose bibamburwa ndetse bigenda bareba bihombywa bimenywa ndetse bagasubizwa ku isuka mu buryo bugaragara. Rwanda FDA yo yarabanje kugaragaza ko yafunze inganda 8, nyuma zigenda ziyongera zijya kuri 21 zirazamuka. Ubu tuvugana mu Rwanda amaze gufunga inganda muri rusange zose, harimo n'izidakora inzoga gusa, izikora amahomo, izitunganya ibyo kurya, zigera kuri 201 zose ngo zakoraga mu buryo butemewe n'amategeko haba mu mujyi wa Kigali ndetse no mu ntara yaho. Nukuvuga ngo rero muri izo nganda zose harimo n'iza Sina Gerard tuvugana ubu ngubu, ndetse bivuga ko yamaze no kugera kwa Perezida w'u Rwanda Paul Kagame akamusaba ko bakora iperereza byimbitse ndetse bihambaye bitarimo kwigiza nkana no kugaragaza ko nta bari kujenjekera, ariko nanone hakabamo n'inganda zakoraga ibintu byujuje ubuziranenge, gusa nanone zose zamaze kuba zamenywa zanahombejwe. Umuntu akibaza ngo ese ni bande babiri inyuma ndetse babyihishe inyuma muri rusange, ku buryo rero nabo bisanga amazi abira. Nyuma kandi yo kubageza amakuru y'uko yitwa Kakoza Nkusi Charles wamenyekanye cyane nka KNC, akaba umuyobozi rero w'igitangazamakuru nka TV1 ndetse na Radio 1, akaba kandi ari na boss, akaba ni fondateur cyangwa se washinze ikipe ya Gasogi United Football Club, ndetse nanone bikavugwa ko nawe yamakurikiranwa nyuma yo kuninga ibyo leta yakoze ndetse n'ibyo guhombya bamwe mu bahirwe. Bivuga ko rero n'ibintu bitangazamakuru bigomba kugendera ku byo leta rero irimo irakontorora, aho kugira ngo bagaragaze banenga leta, ahubwo bakagaragaza ko bashyigikiye leta ndetse mu kurwanya bino binyobwa bivuga ko bitujuje ubuziranenge. Rero bari batangaje ko rero abantu barimo ba KNC, ba Mudamu Scovie Mutesi ndetse n'abandi basanzwe basesengura bagomba kwitondera iyo bagomba gusesengura mu rwego kugira ngo nabo batazisanga amaboko y'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Kuvuga ibintu rero bisa nk'ibinenga leta, ubundi mu Kinyarwanda cyiza no kurwanya leta, kandi kurwanya leta ni ibintu cyangwa se kwigomeka kuri leta. Kurwanya leta rero ni ibintu bihanwa n'amategeko muri rusange. Minisitiri w'ubuzima mu Rwanda ka Dr Sabin Nsanzimana yatangiye inshingano rero mu kuyobora mu mwaka 2022 uwo mwanya wahawe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Ubu tuvugana rero mu bantu bari gukorwaho iperereza rero ngo kubera ko nawe ari mwe mu bantu bafite aho bahuriye rero no kuba
ibinyobwa byarangije ubuzima bw'abanyarwanda kandi ari minisitiri w'ubuzima rero bagakwiye kuba yaragize icyo babikoraho kimwe n'abandi bakorana nawe, kimwe rero n'abandi bayobora Rwanda FDA ndetse umuyobozi mukuru wabo ari we Director General nyine wa Rwanda FDA cyangwa se ibyo mu magambo arambuye Rwanda Food and Drugs Authority. Rwanda FDA mu magambo ahinnye rero ni Prof Emile Bienvenu, ndetse yatangiye rero izo nshingano muri Kanama 2021 uwo mwanya wahawe na nyakubahwa Perezida Paul Kagame, kandi ayobora nanone urwego rushinzwe none kugenzura ubuziranenge n'umutekano w'imiti, ibiribwa ndetse inkingo n'ibikoresho byo ku muganga n'ibindi bicuruzwa bigira rero ingaruka ku buzima bw'abanyarwanda. Twihuse cyane rero kugira ngo mbwire ko atari Basira Gerard gusa bari kwigizaho nkana, ahubwo ndagira ngo nakubwire ko harimo n'abandi benshi cyane bagukurikiranwa n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB, ndetse harimo n'abahirwe nk'aba Kazungu, Bayingufu Jean, Rebel bashinze NBG Rebel Business Group, benshi cyane bagiye bakora izo nganda n'abanyirazo rero tuvugana rero muri 2016 ariko gutabwa muri urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Sina Gerard se we byemeze biti? Sina Gerard ni umwe mu bapapa cyangwa se umwe mu bahirwe bo mu Rwanda bafite izina rikomeye, bafite akayabo kaza miliyari batunze kuri za konti zabo. Gusa nanone buriyo byageze ku kintu kijyanye n'amategeko, nyaboneka amategeko arushibuye kuremera, amategeko arusha kuremera. Buriya ikintu kitwa umuyobozi by'umwitondero, ushobora kuri umuherwe umurusha amafaranga, ariko iyo yageze ku bijyanye n'amategeko akwigizaho umwana uba uhembwa 70,000 ku kwezi, nawe winjiza za miliyari ku kwezi rwose. Iyo bigeze ku bijyanye n'inshingano ze, uwo mwana araguhagama ukicara ukiga, ndetse akagufata ku muhogotu akakubuza guhumeka. Umuherwe Sina Gerard rero n'umwe mu bantu mu Rwanda, akaba n'umufana wa Rayon Sport, buriya ukora n'ibintu bijyanye n'imiti, akaba afite nanone urwibutso murazizi urwibutso, mukamuzi ku tunyobwa, mukamuzi Akabanga, mukamuzi nka Nyirangarama, mukamuzi nyine ni umuherwe ndetse ubundi Sina Gerard mu magambo make cyane namusobanura ati Simisho the prominent Rwanda entrepreneur and founder of enterprise urwibutso Dr. Sina Gerard known for his expensive agro processing and community development work in Nyirangarama. Ayo niyo magambo make namusobanura. Sina Gerard ni umuntu ufite ubunararibonye, ni umudogiteri, ntago kuvuga ngo ni umukire gusa, oya ni n'umuganga. Sina Gerard ufite icyaro cy'uwatunze, ufite imirima myinshi, amasambu n'amasambu ahinga, ni umwe mu bantu bavuga amagambo make cyane, n'umwe mu bantu rero ngo turi kuvuga nabo bari kurira mu myotsi nyuma y'uko urwego rw'igihugu ruvuga ko rwose rwamaze guta muri yombi ndetse mu bikorwa by'uyu muherwe Sina Gerard. Sina Gerard rero muramuzi rero nka Nyirangarama, murabizi kwa Sina Gerard ahantu imodoka zikunda guparika mukajya kurya za brushete, murahazi kwa Sina Gerard nari niyo yigeze kugirana ibibazo na leta, mukajya ukabona imiryango yo yazendukiyeho, abantu bahafunga imiryango bayifunga bagatari ko shamuze, nubwo ufite amafaranga yawe hari ibintu tutari kumvikanaho, ugasanga nabyo yagize iki nabyo arabisize. Sina Gerard rero ubu tuvugana rero nawe ari mu bantu bamaze rero kuba bakandagizwaho ikirenge cya leta, ari mu bantu tuvugana barimo barakanira bakwiye muri leta, abantu nyine batorohewe habe na gato, abantu ibintu byabo bitoroshye habe na gato mu busengero rero kimwe n'abandi, kugira ngo barebe ko ibingibi ubundi niki cyatumye rero leta ifata umwanzuro wo gutangira gufunga izi nganda. Nabyo tubivuge hose. Leta haravuga ko haba hari abantu baba baragenzuye ubugenzuzi bakabona abanyarwanda basigaye barabaye ibitsenzegeri kuri bino binyobwa by'ibyuma n'izi nzoga za Truwasa abantu banywa zikaza zikabangiririza ubuzima, ariko ariyo mpamvu leta yafashe umwanzuro wo gufunga ibyo binyobwa. Leta igafata umwanzuro wo gufunga ibyo binyobwa kubera impamvu runaka. Ya mbere kuba rero harimo ibinyobwa cyangwa se ba nyiri ibinyobwa bafite bakora ibintu bitujuje ubuziranenge, bakora ibinyobwa bitubahirije amategeko. Gatatu, byangiza bikanica abantu. Ariko se ukibaza ngo umuntu amaze imyaka irenga 40 akora afite ibyangombwa bimwemerera gukora, asora, agira iki, ubu ngubu nibwo leta ivumbuye ko uwo muntu ibinyobwa byiwe bitujuje ubuziranenge. It's amazing and impossible. Ibintu nyine biba bitumvikana, rero ni ibibazo bikomeye cyane.
Umuherwe Sina Gerard rero kimwe n'abandi ntago rero ibi bintu biboroheye, ntago bamerewe neza, ntago ibintu byifashe neza, ntago rwose ibintu bimeze neza, kubera ko ibintu byabo nyine biri mu mazi abira mu basengere rero, kugira ngo nabo bakiri barebe ko barokoka. Nanjye gusubikira kino kiganiro cyo kuri uyu munsi, ariko nanone muri comment ndashaka kumva umuntu amaze imyaka irenga 30 akora navuga Sina Gerard n'abandi, uruganda rwo rusora bahabwa ibyangombwa, ubu nibwo bamenye ko ibintu akora bitujuje ubuziranenge. Ndumva bane bajya gufunga ahubwo bari buhere ku bayobozi ba kera abaryagaho akantu nyine bavuga ko baba barareza ruswa n'abandi rero, kugira ngo nabo bakorwe iperereza bamenye ngo niki cyishe inyuma yuko umuntu akora ibyo bintu byose bitubahirije ubuziranenge nafungwa. Ariko mbere yuko tugenda rero reka manze soma itangazo ry'umujyi wa Kigali ryo ku itariki 8 ukwezi kwa 8/2026 gufunga by'agateganyo inyubako y'umukundamahoro ndetse kubera kutubahiriza ibisabwa ndetse birebana n'umutekano, isuku no kubungabunga ibidukikije. Ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali buramenyesha abakodesha ndetse n'abagana inyubako y'Inkundamahoro n'abantu bose rero muri rusange ko iyi nyubako yafunzwe by'agateganyo, kubera rero ko nanone ubuyobozi bwayo bwakomeje nanone kwirengagiza gushyira mu bikorwa nanone amabwiriza yo gukemura ibibazo bikomeye cyane bijyanye n'umutekano ndetse isuku no kubungabunga ibidukikije. Hagati ya Gicurasi na Kamena 2026 ndetse umuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwahaye ubuyobozi bw'inyubako amabwiriza n'inyandiko ndetse zitandukanye zisaba gukosora ikibazo ndetse gukosora ibibazo byagaragajwe, nubwo rero nanone byagiye byibutswa inshuro nyinshi ndetse nibwigeze nanone bukemura ibibazo by'ingenzi birimo kohereza mu gishanga amazi yanduye, arimo rero imyanda iva rero mu bwiherero. Ibintu rero byongeye gukorwa ku wa 7 Kamena 2026. Bityo rero none iyo nyubako rero izafungurwa ari uko ubugenzuzi bw'inzego zibifitiye ububasha bwemeje ko ibi byasabye byose byakosowe. Kandi none ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali burasaba rero ubuyobozi bw'Inkundamahoro ndetse kwihutira gukemura ibibazo byagaragajwe kugira ngo nanone inyubako yongere ndetse gufungurwa ndetse mu mutekano kandi vuba. Bityo rero imirimo itunze benshi cyane n'ibikorwa ndetse by'ubucuruzi bikorerwamo bikomeze. Ubuyobozi nanone bw'umujyi wa Kigali kandi buributsa kandi abafite rero inyubako, abacuruza cyangwa se abazicunga, abacuruzi ndetse n'abaturage rero muri rusange nanone babujijwe kohereza amazi yanduye ndetse atatunganyijwe rero cyangwa se imyanda iva mu bwiherero riri mu bishanga ndetse no mu miyoboro y'amazi ndetse muri za ruhurura cyangwa se ahandi aho ariho hose ndetse hatabugenewe. Kandi abazarenga rero kuri aya mabwiriza bazabihanirwa. Kubungabunga rero Kigali yacu ngo ikomeze rero kurangwa n'isuku hose, kugira ngo umutekano no kuba isoko y'ubuzima buzira umuze n'inshingano zacu twese rero. Imana ibaha umugisha. Nansubike kino kiganiro cyo kuri munsi wa none, Imana yahe ibyo kurya, amafaranga ndetse n'ubuzima buzima. Yumvaga nitwa Olivier, yitwa XF4 News. Turi kumwe n'ibindi biganiro. Bahirwe bacu mu basengere.